Kubera yuko urabona iyo umugabo afashe imboro mu kuboko, uyifata gutya, ugasa nk'ukubita gutya. Uko usa nk'uko asa nk'unyaza. Uko wabigenza ushaka kubikora bwa Yes, ushaka kubikora, hari gufata imboro biba byoroshye. Uyifata gutya, ukayifata nk'uzamura umanura, uzamura umanura, ukanatambika. Ni ibintu iyo ushaka kuba wabikora, ntibintu akenshi. Ahubwo iyo wa mugore adafite amavangingo, uko ugenda ukubita gutya, hari igihe cyakuma ugasanga uragiciye, cyangwa ugasanga wenda wa mugore avugije induru ati: "Ndi kubabara." Abenshi babyita yuko bari kubabara, nuko umugore ubabara aba nta mavangingo aba afite. Noneho kwa kundi wowe ukomeza uri umugabo, usa nk'umanura uzamura, nk'uko tubibigisha ngo ajye akubita, ajyanye asa nk'uyishyiraho imboro gake gakeya, wa mugore kuko aba atoroshye usanga bimugoye, noneho akumva we biri kumubabaza, nta buryohe yumva. Ariko iyo uri umudamu woroshye kandi unanyara, birakorohera kubera yuko nawe uba ufasha wa mugabo. Uko ugenda unyara, uko ugenda akunyaza, nawe ya mavangingo aza. Ni kwa kundi umudamu aryoherwa, nawe mugabo akumva uburyo. Kutumva uburyohe bw'imboro. Nta zindi mbaraga yongera mu gikorwa. Cyaryoha kurushaho. Akenshi bajya biha ubwisanzura. Iyo buriya iyo wageze mu gikorwa cyo kuba warongorana n'umugabo wawe cyangwa na chéri wawe cyangwa n'uwo muhuye, hari abantu bifata nk'aho batazi uburyohe bw'imboro. Wowe isanzure, umugabo umubwire aho uryoherwa n'aho mutangirira, nawe umubwire aho akurikizaho. Ni hahandi usanga umugore ajya kurangiza akavuga. Iyo umugore agiye kurangiza ugasanga avuze uko wongeza ubusha kumucumita, uko wowe urangiza ukamubwira ati: "Gira hano na hano kushyiremo ya mboro nyumve neza," niko wa mugabo yumva ko koko yakurongoye ukarangiza. Ariko iyo ubaye nk'igiti, wa mugabo aratangira akumva atakurongoye neza, nawe akumva nubwo murongoranye wasanga wenda utamwishimiye cyangwa wenda utaryohewe kwa yuko wenda yaguhaye imboro nabi. Ariko iyo umubwiye uko mubikora mugitangira imibonano mpuzabitsina, ukamubwira ati: "Turi ya mbere ni iyawe, turi ya kabiri igihe mugore ni iyanjye, ni njye uri buyobore mu kurongorana," usanga igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kiryoha. Kandi bajye batinyuka mu buriri, atinyuka afate ku mboro. Iyo ufashe ku mboro mugiye gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, hari abantu batinya imboro, ugasanga ngo yipfutse mu maso, ugasanga wa mugabo ayishyizemo yasinziriye. Oya, akenshi umugabo ntabwo abikunda. Reba umugabo wawe, umuhe akabizu. Iyo umuhaye akabizu wa mugabo, koko uba ubona ko umwitayeho, atagiye kurongora nk'umuntu wigize nk'igiti mu buriri. Ubanze umusome, muhe caresse, muryane ururimi, musomane. Wa mugabo azajya kukurongora nawe abona ko nawe wabishatse, atari wowe uzajya ukora akazi wenyine. Buriya abagabo nabo baratwiyora babishaka. Impamvu batwiyora babishaka, bagira ngo arebe agashyashya cyangwa igishya washyize mu gikorwa cy'uwo munsi, ku buryo muri buryoherwe muri babiri. Akenshi rero iyo wifashe cyangwa ngo uri guhisha ngo uburyohe bwawe aho buri, akenshi warinda rwose musazana n'umugabo wawe, cyangwa ugarinda usazana n'umugore wawe utazi uko imibonano mpuzabitsina iryoha. Dusoza, kuko ufite amahitamo abiri yo kujya ahantu, ahitamo kurongoranya hari udasobereje ahantu kanaka, utazajya ugushimira mu modoka. Ufite wagira ngo ahari kugize imodoka hagiye umugabo nyine kubita ukumva amazi aratukuye, biragushimishije. Hari umugore wagira abenshi bakunda amafaranga usasegura ibyishimo, bisobanura. Amafaranga ari mu byongera nabyo ibyishimo. Yeee. Amafaranga yazajya atuma wumva wishimye. Oya, amafaranga ufite kuba utuye no muri etaje, ariko nanone ugasanga amafaranga na ya etaje utuyemo ugasanga ntakikumariye, ariko ugasanga wa wundi utuye mu kazu ka nta kigenda, cyangwa ufitiye nk'umujama wawe ugukubitira bihagije, ugasanga niwe ugiye wirukira. Wowe wajya? Njye nahitamo imboro, kubera ko imboro niyo ikiza buri kimwe cyose. Siyo n'amafaranga? Ya, imboro ikiza buri kimwe cyose, ikiza stress, ikiza umunaniro w'ibitotsi wabuze. Waba udafite n'ibitotsi, urabihita ubibona. Burya umuntu iyo yarongowe cyangwa yarongoye, ntaho ataryama. Burya umugabo washyutswe, no mu nzira, no ku ruhande, no mu nzira, no kwibogeka yabikora kugira ngo yumve nawe aruhutse mu mutwe. Inzu n'amafaranga n'amamodoka? Hey, njye nahitamo imboro pe. Hey. Buriya abahungu babyibushye n'abahungu bananutse? Icyiza cy'umuhungu ubyibushye mbona ari ukugaragarira ijisho gusa. Wenda umurebye, wenda mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, akenshi burya atari umuhungu ukunda gukora amasiporo, hari igihe nawe bimunanira bigeze muri iriya kata yo kuba yaba ari gucumita. Ariko umuhungu unanutse, muri iyo ari kurongora we biramworohera, akora iminota myinshi. Ariko ubyibushye usanga iminota imubana mikeya, ugasanga ararushye, ugasanga no kuba yacumita umwanya munini biramunaniye. Nicyo cyiza rero cy'umuhungu mutoya unanutse, akenshi aba afite kutaruha vuba. Ariko ubyibushye araruha, ugasanga wa mugore yaragiye, nimba yaragiye kurangiza, ugasanga asa nkaho amupfubirije, ugasanga batangiye zeru zeru bushyashya. Ariko iyo ari umuntu udafite ibiro byinshi, usanga bitabagoye, ugasanga mu kurangiza barangije bose, bakarangiriza rimwe, kwa yuko byatwaye iminota myinshi, ntawe unaniwe muri ba bandi babiri, kuba bafite ibiro bikeya. Biterwa n'iki ngo umugabo aba agitangira ntashiremo amasegonda 2? Akenshi aba yatangiye kubitekereza mutarabonana. Iyo umugabo yabitekereje mutarabonana, akenshi biriya nabyo bituma umugabo yitwa ko arangiza vuba, kandi burya nta umugabo ujya urangiza vuba. Iyo wabitekereje utari wabona umugore, ujya kuyishyiraho imboro ugasanga ararangije. Ariko akenshi iyo ubitekereje ari uko mubonanye, wa mugore ajya kugutegura, ugasanga bimaze umwanya munini, ugasanga muri wa mwanya wundi mutaye ari kukurongora, ugasanga hamaze nk'iminota wenda nka 15 cyangwa 20 cyangwa 30. Wa mugabo muri ya minota 15 ari kugutegura, imboro yahagaze, noneho yajya kukurongora ugasanga itwaye n'indi 15, ugasanga amaze, aribyo bita ngo wa mugabo kuko arongora umwanya munini, kubera ko yabanje kugutegura, mwese mugashyukwa, mugashyukirwa rimwe, ugasanga mwese murangirije rimwe, ya minota ugasanga ibaye myinshi. Nk'uko tubimenyereye gusoza tubwira ko urubyiruko rurimo kutureba no kubagira inama, tubaza kubaho kwitwara. Akenshi urubyiruko hari igihe bareba bino biganiro byacu, ugasanga batangiye gushyukwa, batangiye gukora amahano, batangiye gukora imibonano mpuzabitsina, kandi ntabwo biba bikwiriye. Mujye mwirinda, kuko hano hanze hari indwara zitandukanye yandurira mu mibonano mpuzabitsina. Kwirinda burya nibyo buzima buzira umuze, bituma akenshi namwe utuma uramba. Kwirinda indwara zitandukanye, mujye wenda hari umuntu uba wananiwe kwifata, ariko nkumugira inama ajya akoresha prudence, cyangwa aribyo bita agakingirizo. Wirinde inda zitateguwe, wirinde indwara zitateguwe, sida, mburugu, imitezi. Ariko iyo wakoresheje agakingirizo, burya hari ibyo uba wirinze. Ntabwo mbashoye mu mibonano mpuzabitsina ngo mujye mwirukankana ngo ubukingirizo, ngo mugiye ngo kurongora, hoya, ngo kuko mwarebye bino biganiro byacu. Twebwe ntabwo twigisha abana kurongora, ahubwo tuba tugira ngo tubagire inama. Buriya mujye mureba, ahubwo nimugira abadamu namwe mutazubaka urugo bikabananira. Ciao ciao.